nshaka kugeraho cyane ko ari cyo cyarashingiwe ikanguka yahindutse kangura ngira ngo muraza kudufasha kumenya mu byukuri ese itangaza makuru usanga rishinje cyangwa se ryarishinjwe cyangwa politike itangaza makuru y'icyo gihe nk'umuntu w'inzobere dufite mu itangaza makuru mwayitandukanya mute cyangwa se muraza no kuganisha no mugaragaza uko politike itangaza makuru kiriya gihe birumvikana ndetse nuko ubu ngubu bimeze bituma umunyarwanda udukurikiye yumva ko hari igitangazamakuru ryakoze bitari byiza tudashima tutiye dushima umunsi numwe ariko se kandi politike y'itangazamakuru kuri ubu ngubu yaba imeze ite mu kwereka umunyarwanda ko itangazamakuru ritari nk'irya kera nyamurakoze ngirango nabaza nkavuga ngo ni politike muri rusange aho y'itangazamakuru ry'ibishusho ishusho ya politike hari muri rusange mwari mukomoje ku itangazamakuru ryakorwaga mbere genocide yakorewe abatutsi ahangira ngo ishusho y'itangazamakuru rya kiriya gihe yari ishusho y'imiyoborere y'icyo gihe byo gutegetsi niko nabivuga kubera ko ngira ngo tujya twamaze igihe tubiganiraho na ba Bodo n'abandi tumaranye igihe muri uwo mwuga nibiruka dutegura amahame y'umwuga ya code of ethics kode za mbere zagaragaza uruhare nk'aho itangazamakuru ryo ryateguye hafi aho ariko abantu baraganira bavuga ati ariko buryo itangazamakuru rigira amahame meza nk'uko bibiliya igira amahame meza ariko abantu bakayikoresha mu bitandukanye ugiye kwiba hari ibyo akuramo usenga yiyambaza imana agendera muri bibiliya yewe na politiki twavuze nayo yarageze igera muri kiriziya ikoresha na bibiri n'itangazamakuru rero rifite icyo nakwita bibiliya yayo ni amahame ahora ari meza amahame y'itangazamakuru ni meza ariko kubera ko rikorera navuga mu gihugu gifite politike icyo gihe rero twari dufite igihugu cyari gifite politike mbi yo kuvangura aya macakubiri kandi itangazamakuru nk'umuyoboro ugera ku bantu benshi abantu bose baba bashaka kuryiyambaza leta noneho yo bikaba akarusho kuko muri ibyo bihe kugira ngo ntihari byagiye biza buhoro buhoro ariko itangazamakuru twari dufite navuga ko ryari rikiri rike kugira ngo ryagiye ryaguka buhoro buhoro ariko ubu icyo gihe waba ufite radiyo rwanda ufite kinyamateka igihugu cyose waba ugifite ubwo rero impamvu mbanje kubisasira ni uko itangazamakuru ryakoreshejwe nabi cyane ryakoreshejwe nabi mu gushyira mu bikorwa politiki mbi yari ihari yo kuvangura abantu ngira ngo abantu bakunze guhera ku mirongo 59 ngira ngo niho byatangiye kuba ibibazo cyane ariko burya ibintu byari bimaze igihe mu bukoroni bushaka gushinga imizi bigisha abantu ko badahuye atari bamwe abantu ibyari imiryango bihinduka ubwoko demokarasi ubundi ishingira ku bitekerezo ihindurirwa mu bwinshi bw'igice kimwe cy'abanyarwanda ubwo rero itangazamakuru ririfashishwa cyane yewe na n'iyobokamana ririfashishwa cyane ubwo ndagenda mbihuza kugira ngo nkwereke ko uruhare itangazamakuru ryagize rirenze imikorere isanzwe y'itangazamakuru ubwo turaza no kwambukiranya turebe itandukaniro niyo mpamvu mbishingira cyane ku miyoborere nyuma ya 1994 aho tuboneye ubuyobozi bwiza kugira ngo noneho uruhare rw'itangazamakuru ruragaragara niyo mpamvu twicaye hano gukangurira abantu gahunda zo kwiyunga zo kwiteza imbere muri make nabangarukiyeho mvuga ngo mbere ya jenoside yakorewe abatutsi itangazamakuru ryakoze nabi kubera ko ryashyiraga mu bikorwa ubuyobozi gahunda z'ubuyobozi bubi bw'ivangura wenda ubwo abantu baza kuganira atari ko niba n'umusirikare yarigeye bamubwira ngo uzajye wanga gukurikiza amategeko mabi ko bijya bibaho no mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi ishyirwa mu bikorwa
girango hari abasirikare bagiye bagaragazwa yewe babanyamahanga bahawe amabwiriza y'ubwo abantu mu bagende bakabyanga girango hari nababishimira kumugaragara so ugaho niho twagaruka tubavanga ariko se ubundi umunyamakuru afite inshingano ki abifitemo ububasha bungana gute ese twakwitwara gute kugira ngo mu gihe abantu bahawe amabwiriza mabi arebe uko bagerageza kubahiriza amahame y'umwuga yango naho nabangarukiye mukoze ariko bwana Bosco utanze urugero rw'umusirikare bituma nibuka ubuhamya bwa Reverend Pastor yara sindi niba nabo bavuga ngo waritayarinze Antoine Rutayisire ura ari hariya muri stade Amahoro barahunze yaragegera umusirikare wa Minwa arambwira ati ariko se imbundo ufite ima masasu ati ima masasu ati se kuki utarwana kuki utarwanya umwanzi ati ndi umusirikare w'umwuga ndekura isasu ku mabwiriza bitumye ntekereza rero wari ubivuzeho kuko itangazamakuru iyo turikika rifite amahame yewe na mahama ganisha ko itangazamakuru ntiribogama cyagira ryarabogamye bituma umuntu yibaza ati se itangazamakuru ry'icyo gihe n'uru ryabogamye ese abari baririmo bararyize abari barimo bari babuze iki gituma batandukira bakajya gukora ibidateganijwe n'amahame y'umwuga bakajya gukora ibyo batize wenda dufashe RTL mu birumvikana yatewe inkunga yatewe inkunga pe uprezida wari w'icyo gihe yateye inkunga ngira ngo ni yari miliyoni abacuruzi bari w'icyo gihe bakabuga bakubita 1500 by'icyo gihe ikubye nk'inshuro 20 z'iki gihe urumva ni miliyoni nyinshi cyane imbagize y'igitangazamakuru muri iki gihe iyo ibaye igikoresho byakumvikana yahawe amafaranga pe ariko se n'iki cyateye kugira gutangazamakuru ahanini rive muri uwo mwuga rite amahame rite indangagaciro muri icyo gihe kugira ngo umunyamakuru mwiza hazamo ibintu bibiri hazamo kuba warabyize nk'uko wabivugaga hanaho Imana bari barabyize ariko harimo ikindi gikomeye umutima nama yaba mu itangazamakuru yaba mu gisirikare yaba mu bihaye Imana nonese niba hari abihaye Imana bijanditse muri Jenoside bigisha urukundo umunsi ku wundi ubwo hariho cya gice cy'umutima nama n'ubumuntu umuntu aba yatakaje kandi nicyo gikomeye kurusha ibindi byose ushobora kuba ufite doctor umuntu utarakandagiye mu ishuri akakurusha ubumuntu ngira ngo niho nagarukira rwose nta n'ikindi gisobanuro nabibonera umwuga wose wakora udafite umutima nama n'ubumuntu nta n'abaganga ngira ngo amateka y'uru Rwanda ni ishuri rikomeye twakagombye kuba rwose twicara tukaganira tukabonamo amasomo akomeye kandi ngira ngo amahirwe kubera ubuyobozi bwiza niyo mpamvu ubona abantu bose baza hano ngira ngo ejo bundi gahunda y'icyunamo itangira ku mugaragaro wagiye wumva ubuhamya bw'ibihugu yobo binakomeye nubwo hari abatarava ku izima ariko abantu bose iyo bageze hano barikanga ahantu mwavuye mushobora kuba mugize hagute ubwo nyine hajemo ya miyoborere myiza navugaga ariko n'abantu ko mu bikomere komoka kuguha agaciro hari amasomo twabikoreye makomeye uza kandi ariko none ntabwo ndi bukubaze uzige cyo ejo bundi kwibuka ngira ngo makuru hari tweet yari yakoze ku ya postinze avuga ati tangaza makuru iryi Burayi iyo bigeze kuvuga ku Rwanda kuki bayi byo batangaza nagize amatsiko kuza kureba uko televiziyo zo hanze ziri bugaragaze amashusho ziri bugaragaze uko umuhango watangiye ariko televiziyo ya mbere narabiho yari France 24 nashimishwe no kubona ko runtu bagaragaza arena bekari na rwose barayikaragaza bagaragaza cyagitumwa cy'iki cyacyubakitse neza gikoranye ubuhanga cyanashimije kubona none bagaragaza ibikorwa by'iterambere ubundi bajyaga muri bananyahe ariko bagaragaza umunyamakuru correspondant wa kare wajya guhagarara ariko byarashimishije byibura